Hallelujah. Praise God. Praise God once again. Is anybody excited to be in the house of the Lord? Hey, come on, give God for Jesus. This is the sugar time. Amen. Amen. Mabutsani ijambo umutima wanjye kugira ngo ntibatuje ijambo rivuga ngo rimbiza no kugenda gatatu rivuga ngo witeka n'umugeni wanjye sinzaki. Amen. Naimana cyagatangwza. Forever he remains the same. Oh, Jehovah! Jehovah! And that's
celebration. Reka mbabwire yuko iki kintu byatangiye mu gitabo cya Yohana. Ibyo turi kwizihiza uyu munsi byatangiye imbarutso yabyo biri mu gitabo cya Yohana igice cya 2 umurongo wa 28 kugeza 29. Abafite Bibiliya y'Ikinyarwanda ni mu gice cya 3 umurongo wa 1 n'uwa 2. Aho Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi wa Yohana avuga ngo hanyuma y'ibiki hanyuma y'uko umwana wanjye azabaje, hanyuma y'uko nzaba niyunze n'abantu, hanyuma y'uko nzaba nongeye kwiyegereza ubwoko bwanjye, hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku buri muntu wese, abakobwa bahanure, abahungu bahanure, abasaza berekwe, nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Ushobora kumutangaza wibaza kubera ko Imana ivuga ngo izasuka umwuka ku bantu bose. Évidemment byari bikwiriye kubera iki? Kubera yuko mu isezerano rya kera umwuka w'Imana wabaga ku bantu bose, wabaga kuri kategori y'abantu bakeya. Umwuka w'Imana wazaga ku muntu bita umwami. Imana yimikaga umwami, yamusukaga umwuka we kugira ngo abashe gukora inshingano, kandi icyo ntabwo cyamugumaga iteka ryose. Ni umuntu bita umuhanuzi yasigwa, yahabwa umwuka w'Imana kugira ngo abashe guhumekera n'Imana, ageze ku bwoko bw'Imana ijambo ry'Uwiteka. Ndetse n'abatambyi basigirwaga umurimo wabo. Rero Imana igenda ikorana n'abo bantu ibinyejana kubiri bigeze ingero n'aba mu gihe cy'umuhanuzi Yoweli aravuga ngo hari amakora amashyashya agiye gukora, hari sisiteme nshya, ndashaka gukora decentralisation. Ndarambiwe kubona umwuka w'Imana uguma ku mwami gusa, uguma ku muhanuzi gusa, uguma ku mutambyi gusa. Ndashaka gusaranganya, ndashaka kudecentraliza, ndashaka yuko umwuka ujya kuri bose. Imana rero ibivugira mu kanwa ka Yoweli, tegura ubwoko bwanjye, babwira ibizaza, babwira ibyo bitegura gukora, bategure
yoweri azamurizi arabategura arababwira ngo hanyuma y'ibyo data arasuzumuka umuntu wese cyari ikintu gitangaje cyari ikintu kidasanzwe kubera ko abantu bari bamenye ibyo bari bazi umwuka w'Imana uza ku muhanuzi gusa uza ku mwami gusa uza ku mutambyi gusa n'abantu bamwe n'abo Imana yahisemo ku bw'inshingano runaka kandi ibyo ntabwo byabatindagaho yaza igihe runaka ugakurwaho mubiruka mu mukozi Imana Dawidi amaze kwima ingoma Imana imusuka umwuka Murakoze cyane. Icyambere yuko tugiye gukora turashaka gushima abasponsors, turashima Irere Foundation. Please reka tubakomere amashyi. Irere Imana ibamugisha, turashima Chacha, turashima Goshen. Turashima Goshen, turashima cyane Restoration Church. Yes. Church ya twese tukiri bato iradukuza kugeza aho tugeze aha ngaha. Turabashimiye n'ukuri kw'Imana. Turashimira ababyeyi ntabwo babashije kuboneka hano. Hari deliverance kuri church. Ariko turashimira Imana ku bwabyo. Ndashimira umuryango wanjye, mushiki wanjye ari hano. Turashimira abantu babaye ab'umumaro mu buzima bwacu. Turashimira mama Venansi ndamubona. Yampaye akazi gutya from nowhere. Bose afire Emmanuel urihe. Okay, nawe ndamubona hariya. God bless you. Ntabwo ndabifata for granted. Umuntu uza akakureba akakubwira ati nzajya muhemba gutya ngo ujye kwinspiringa abana banjye. Ese ibyo bintu ntabwo reka tubakomere amashyi. Ni ukuri ni umunezero utagira icyo ubura. Turabashimira cyane. We don't take it for granted. Turashimira umuyobozi wacu w'urubyiruko ndabona yicaye hariya. Karen, thank you so much. Turashimira CLA, turashimira mwese, turashimira Papa Manu, turashimira Damascene, ndabona yicaye hariya.
God bless you. God bless you. Muzi kuva kera ngitangira kera cyane nyirakana najyaga njyaho yari abantu binini nagushimiye ko ari kwifatanya natwe. Thank you so much. Sinzi niba abantu bari kumwe ntabwo ndi kureba yo neza. Imana yawe umugisha imugisha. Thank you.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.